Abafilipi bice 4 umurongo wa 13 reka mere ku murongo wa 12 aravuga ngo nzi gucishwa bugufi nze no kugira ibisaga naho naba ndi hose nuko naba ndi kose nigishijwe uburyo bwo kwihanganira byose ari uguhaga ari ugusonza ari ukugira ibisaga cyangwa gukena shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga amen intego yacu ivuga gushobozwa na Kristo ni intego nziza cyane abashumba Imana yakoresheje kugira ngo baduhitire mu intego mu ntiza amashitu yabahe Imana yarabayoboye ntekereza ko muri iki gihe Kristo akwiye kudushoboza kuruta ikindi gihe cyose turi mu minsi isa nk'aho ikomeye aho Bibiliya ivuga ngo imbaraga z'abera zizamenagurwa nyamara bazi Imana yabo bazakomera bagumye bakora iby'ubutwara muri iki gihe kimeze gutya Kristo akwiye kudushoboza Kristo agiye kuva mu isi yigeze kuvuga ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi bizaba bimeze nabi ku kigero ibyo kwizera bishidikanywaho nyamara abashobojwe na Kristo bazahagarara no mu gihe kibi habayeho igihe muri Isirayeli hashize imyaka nka 400 nta jwi ry'Imana nta buhanuzi nta yerekwa ijambo ry'Imana ryarabaye ingumi byasaga nk'aho Imana yaretse Abisirayeli hanyuma abantu bari baragiye mu bintu bibi cyane nyamara muri icyo gihe gikomeye Imana yari igifite abantu yari igifite Simeyoni akibogwa n'umwuka kuza mu rusengero yari igifite umunyamasengesho nk'ana asenga aho asengeye akanyeganyega umukecuru yabanye n'umugabo imyaka 7 gusa akamara imyaka 80 ni naro umupfakazi bibiri avuga ngo yari umuhanuzi kazi yiriza gubusa yahora ategereje ihumure ry'Abisirayeli yahora asenga kumanywa na nijoro kugeza umunsi akikira Mesiya Imana yari igifite abantu bo kwizegwa nka Yosefu mwari muzi ko mu bagabo bose bo kwisi Imana yashatse umuntu yabitse umwana wayo ngo azabashe kumurinda neza amuha ibikwiriye mu mwuka mu bugingo no mu mubiri isanga ni Yosefu sinzi nibije kureba nko mu Rwanda umugabo umwe gusa wo kwizego niba yasanga ari wowe yabitse umwana wayo ibyo nabyo twabishobozwa na Kristo mu bakobwa bose bari batuye isi y'ico gihe yasanze umuntu yayibyarira umuntu yabyarira Imana akazabasha gutwita neza umwana wayo akazabasha kumurinda neza ari Mariya sinzi niba hano mu rusengero dufite abakobwa bo kwizegwa kuri icyo kigero Imana ishimwe kubw'intego iravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpimbaraga Kristo akwiye kudushoboza ibintu byinshi muri iki gihe nabahitiyemo ibintu 10 Kristo akwiye kudushoboza Kristo akwiye kudushoboza muri iki gihe icya mbere Kristo akwiye kudushoboza no guhinduka ku ngeso gukizwa no gutsindishirizwa nta ruhare rwawe rurimo nubuntu Imana ikugirira Kristo aragutoranya agasiga uwo muvukana aragutoranya agasiga mama wawe cyangwa papa wawe aragutoranya abo mwiganye ntibakizwe gukizwa nubuntu nta ruhare rwawe rurimo nyamara nyuma yo gutsindishirizwa hakurikiraho iki iyo urangije gukizwa hakurikiraho iki hakurikira guhinduka ku ngeso dufite abantu benshi bamaze imyaka myinshi mu rusengero ariko batigeze batere intambwe yo guhinduka ku ngeso guhinduka ku ngeso birababaza kuko bisaba kwizana ku gicaniro ukabamba ingeso ukabwira ngo kamere ibi bintu washakaga nubwo byari byiza simbi guhanda umwana w'Imana ngende umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose kuzageza gupfa kamere ikababara ariko ukaba urokoye ubugingo Kristo akwiye kudushoboza guhinduka dufite abantu benshi amaze imyaka myinshi mu rusengero akavuga ngo rega byarananiye ngo ngiye byarananiye unaragire ngo byaranze byanze bitese ko hari imbaraga z'Imana zigishoboza abantu bayo kugira ngo bahinduke kandi ko tugoswe n'igicu cy'abahamya bahindutse wowe ubyanga bite imbaraga zawe ziracakorera mu itorero dukwiye kwemera natwe tugahinduka niba agakiza katakubuza gusambana
agakiza katakubujije kubesha, agakiza katakubujije kwikinisha, agakiza katakubujije gukuramo inda, agakiza katakubujije kubesha no kugambana, numva ntacu kakumariye. Abantu benshi ibimvuze barabikwefye, ndavuga guhinduka, bahita bajya kwikuzaho imikoshi n'imikasiro na karande. Kandi dufite abapasiteri babesha, kavuga ati muzi wanjye mfite ikiganza gishushe. Umva usibye ikiganza gishushe. Ndabazi ko bamwe bizerera mu mavuta, abandi mu mazi, abandi bajya papier jenike, nabonye South Africa bajya ibyatsi. None se umva, nubwo bagusiga ingunguru y'amavuta yerayo, utemeye gupfana na Yesu no kuzukana nawe, uzakomeza kuba wa wundi. Ntabwo mu bwami bw'Imana, ntabwo ari digitali, ntabwo ari ugukandaho. Kuva mu gihe cya Yohana umubatiza, ubwami bw'Imana buratwaranirwa, intwari zivugishamo imbaraga. Ibintu byo gushaka agakiza nta kiguzi bigusabye, gushaka gusa na Yesu utemeye gupfana nawe ntibishoboka. Ukwiye kwemera impinduka y'imbere. Kamera irababara ariko ubugingo burakura. Erega nge navumbuye impamvu abarokore benshi batera imbuto. Imbuto ni ikinyuranyo cya kamere yacu. Iyo Bibiliya ivuga urukundo, ni ukuba ukunda umwanzi wawe, ni ukwishima nta gishimishije gihari, ni ukugira amahoro kandi uri mu mahoro make. Ibyo rero ntabwo tubishaka kuko biravuna, dushaka ibintu bitworoheye. Ikintu cya mbere Kristo akwiye kudushoboza, aya masengesho, umfashe twinginga Imana, wibwira Imana ngo Mana, umwaka ugiye kurangira, izi ngeso zimaze igihe zarananiye, unshoboze nzitsinde. Ndabizi ko umaze imyaka myinshi mu rusengero, wadukoreye akariste k'ingeso mbi waje ufite n'izimaze guhinduka. Ukavuga tumva, ngiye naje mfite ingeso mbi eshanu, byibuze eshatu, maze kugwana nazo zirakira. Imbaraga z'Imana zikwiye kudufasha tugahinduka ku ngeso. Icya kabiri, dukwiye gusaba kugira ngo imbaraga z'Imana zidufashe muri aya masengesho, ni ugukora ubushake bw'Imana. Gukora ubushake bw'Imana. Abantu benshi ntibakora ibyo Imana ishaka, bakora ibyo bashaka. Igihe cyose dukora ibyo dushaka bitari mu bushake bw'Imana, tuzahora tugonga ibikuta. Hari umugabo twakoranye, noneho akajya afata ibyemezo ahubutse byinshi byinshi, noneho nkamaze. Ariko mu buzima ubigenzura, taravuga ati ngewe iyo ntekereje ko hano hari umuryango mpita mpanyura nkagarurwa n'igikuta. Namaze umaze kugonga ibikuta bingara bwatumva narashize, nibyo mpora ngonga gusa. Bibiliya iravuga ngo nidusenga tujye tuvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Nubwo ufite ibyo ushaka, ukwiye gusaba Imana ngo ubushake bw'Imana bube mu buzima bwawe. Kuko igihe cyose umurikira Imana gusa ibyo ushaka, udashaka kwikumenyesha ubushake bwayo, bizakugora. Ubushake bw'Imana burashaka kuba hehe, gukora iki, ko witwara gute? Ibyo ishaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Dukwiye gusaba Imana kugira ngo tumenye ubushake bwayo. Amen. Icya gatatu ni ugukorera Imana cyangwa se kujyana ubutumwa bwiza. Matayo 28, umurongo wa 19 na 20 haravuga ngo nuko nimugende muhindure mubatize mwigishe. Hepfo haravuga ngo hari umurongo nkunda kuruta indi, uravuga ngo ndi kumwe namwe kugera ku mpera y'isi. Igihe cyose ugambiriye gukorera Imana, ufite intego yo gukora mu bwami bw'Imana, ari kumwe nawe kugera ku mpera y'isi. Abantu benshi, habe n'amatorero menshi, ibi mvuze ntabwo ariyo ntego yabo. Hano mu Rwanda dufite amatorero arengeje imyaka 100 ahari, andi amaze imyaka nka 80. Nyamara bobo bagira ihame ryo kuvuga ngo muze mudusange. Nyamara Yesu yaravuze ngo nimugende. Igihe cyose uteye intambwe yo kugenda, azaba ari kumwe nawe kugera ku mpera y'isi. Bijya bintangaza ukuntu umuntu amara imyaka 5 mu rusengero atarazana undi muntu n'umwe kuri Yesu. Yesu ntiyavuze ngo tujye kure, uzahere ku mukozi wawe mu rugo, uhere kubo mwigana,
uhere kubo mucuruzanya, uhere ku bantu bari hafi yawe. Wibuke ko yavuze ngo ni mugende. Murebe imyaka hano rusengero rumaze, yaba byibuze buri umwe ajyaza n'undi kuri Yesu. Tuba dufite abantu bangahe? Ibihumbi byinshi niko nkeko. Nyamara bishobora kuba bitari mu ntego nkuru yacu. None uragira ngo aguhe imbaraga zo kumarika, aragira ngo aguhe amafaranga yo kumarika, uragira ngo aguhe umugisha. Maze imyaka myinshi mbona abantu bashima Imana. Ndashima Imana si Imana yampaye imodoka, ndashima Imana si ngihaha ku kiro mpahira ukwezi, ndashima Imana, Imana yaranyambitse, ndashima Imana. Ibyo bintu byose ni byiza pe, kandi Imana kubikora ntiyicuza. Ahubwo ikibazo mfite, ibijya Imana yakugaburiye ubigaburira bangahe? Hanyuma se imyenda ya Imana yakwambitse wowe wambika bangahe? Hanyuma imodoka Imana yaguhaye utwaramwo bangahe? Dukwiye kumenya gukoresha umugisha Imana yaduhaye kugira ngo ubwami bw'Imana buze aho turi. Imana yitugiriye neza. Nagira ngo mbibutse ko impamba y'urugendo ntibibagize intego y'urugendo. Ibyo Imana iduha ni impamba gusa, ariko intego y'urugendo yitumye turi inaha, kandi tuzajya kwitangira raporo tugeze ku Mana. Dukwiye kumenya ko yavuze ngo ni mugende. Igihe cyose nigeze kwakira abantu barabaganga bavuye hanze, hanyuma umuyobozi wa witsinda arasenga mu gitondo, amagambo make ariko yansigaye mu mutima. Yaravuze ngo mwami, twaje mu Rwanda gusohoza ubushake bwawe. Turakwinginze tube indogoba ubasha kugenderaho kugira ngo dusohoze ibyo ushaka. Nisengesho rigufa ariko ririmo ibintu byose. Nukanguka mu gitondo uyubwira Imana ngo mwami, unshoboze kuzana abandi kuri Yesu, unshoboze kubera abandi umugisha, unshoboze gukora ubushake bwawe. Amen. Abo mfitiye telefone nyasura stati zabo. Iyo urebye ibintu barokore bashira kuri stati, uhita ubona aho bageza gutekereza. Nituri muri 21 hano. Birashoboka ko utarana posting ko hariho amasengesho ngo abantu baze mu iteraniro rimugoroba. Niba utabasha gukora ibyo, uzakora ikindi ki? Ni gute ugira inshuti 5,000 kuri Facebook, ukazamara ukwezi utabashireho umurongo wa 2 ukijijwe? Ntabwo 2 dusaba kujya kuri. Ubu ndabizi ko nta watwohereza Somalia ngo tujyeyo, Al-Shababu yatwica. Ariko no kuri stati byakunaniye kuhagera, waguze amamega, ufite internet, bikakunanira kujya kuri stati yawe ngo ubwire abantu ko Yesu abakunda guteze? Nuko utasobanukiwe ico waremewe, utazi impamvu yo kubaho kwawe. Icyakane ni ugutsinda. Idukwiye gusaba ngo Imana idushoboze gutsinda amosha ya Satani. Mu isengesho rya Data wa twese haravuga ngo ntuduhane, ahubwo dukize umubi. Ntuduhane mu bitwoje. Reka mbabwize ukuri, amosha ya Satani atatinye Yesu arangije amasengesho y'iminsi 40, azatinye wowe usenga rimwe na rimwe. Amosha ya Satani atatinye Petero bamubwiye ngo bazamwubakaho itorero bamuhe n'ifunguzo z'ubwami bw'Imana, ubwo azatinya wowe? Amosha ya Satani, Satani niwe muntu wihangana kuruta abandi bantu bose ku isi. Iyo akubuze uri umukobwa azagutegereza warashatse. Arakwihanganira uri umukene akazagutegura umukire. Satani arakwihanganira mu gihe utazwi akazagutegereza wamenyekanye. Niwe wiyumva kuko abadukira na saba inyama n'amaraso. Twebwe turasaza tugapfa, ariko dayimoni yateye Kayini kwica Abeli aracari kuri tere ari haragwana. Tugwana n'abakuru n'abategeka isi y'umwijima. Nidusenga tujye tuvuga ngo ntuduhane mu bitwoje. Amosha ntagira umuntu n'umwe atinya, ntareba ngo uvuga mu ndimi, ntareba ngo uruhanura, ntarebe ngo uri bishop, uri apostle, uri urose. Amosha ntatinya umuntu n'umwe. Niyo mpamvu buri gitondo ukwiye kubwira Imana ngo mana, ntumpane mu binyosha, ahubwo nkize umubi. Abantu benshi hari ubwo batamenya ko tugwana n'imbaraga zimeze zityo. Nyamara kuko atamenye ko duhura na Moje, yajya gusura fiance ubugingo akabusigayo. Wahura n'ikinyoma gito gusa ugahita ubesha kandi uri umukristo. Kubera iki?
ntabwo wibutse ko dukwiye gusaba imbaraga z'Imana ngo zidufashe duce mu mosha amahoro. Satani nakuzanira ibiko niba hari intambara tugwana ni intambara mbi, ni intambara y'amajwi. Satani yateye mu ngobyi ya Edeni arangije yihererana Eva. Murabizi ko intege nke z'abadamu n'abakobwa bose ni amatwi. Iyo umubwiye ngo ni mwiza asa neza yambaye neza ahita arerembura amaso n'abana beza cyane ntibagoye nk'uko intege nke z'abagabo natwe ari amaso. Noneho Satani atera aho Eva afite intege nke ku matwi, aramubwira ati hajya ibi biti byose kirazira ko mubijya. Aravuga ati none byose turabijya, ahubwo icyo yatubujije n'ikimenyekanisha ikibi n'icyiza. Reka mbabwire akantu, aka kantu ntimuzakibagirwa. Satani ntavuga ikinyoma ijana ku ijana, akubwira 95% y'ukuri akagushiramo uburozi bwa gatanu kandi akaba azi ko buzakuzengereza. Satani ntashobora kuza ngo ahita agukubita mu cyaha, arabizi ko utabikora. Azagutwara buhoro utangire kunanirwa gusenga, gusoma ijambo ry'Imana, kubana ku materaniro n'abandi, agutware gake gake gake, uzashiduka waraguye. Niko bigenze. Ntuduhane mu bitwoje ahubwo dukize umubi. Dukwiye gusaba imbaraga z'Imana kugira ngo zidufashe zidukize amosha ya Satani. Icya gatanu ni ukunyura mu bigeragezo amahoro. Ibigeragezo ntimugire ngo biva kuri Satani gusa. Oya, biva ku Mana kugira ngo icyaze kwizera kwacu bikava. Akenshi iyo tuvuze ibigeragezo bitandukanye n'amosha. Amosha naza agamije kutugusha mu byaha, ariko ibigeragezo biza bije gukuza kwizera kwacu. Ariko nabyo Imana itagushoboje sinzi niba wahava. Ikigeragezo biterwa n'iki Imana ikwigisha, biterwa n'iki isemo kukwigisha. Mbaho uruhe rugeruza, reka mbaho urugerwa nibuka ndi neza. Yubatse Babuloni mu buryo bugezweho bw'ico gihe, arangije aricara aravuga ngo Babuloni umugwa umpesha icyubahiro Imana yumva ntirimo. Yumvise itarimwe navuga ati uyu mugabo namuhaye ubwami no gukomera ariko nkwiye kumwigisha. Marayika ahita aramufata ahindu akora ku mitsi y'ubwonko ho gato amusiga mu ishamba sigararisha. Nawe murareba umwami yavuye muri pare y'ubwami akajya kurisha ubwatsi nk'inko. Inzara zirashokombora, imyamera ubwoya nk'ubw'inyamaswa ararisha ashishikaye. Imyaka 7 irashira. Bibira bivuga ngo imyaka 7 irangiye ngo akenge karagaruka ngo areba hejuru ngo ahimbaze ibaho ibihe bitazashira. Aravuga ngo ubu nibwo nkibimenya ko wimika abami ugakuraho abandi. Imana yavuga ngo nico nashaka agasubira mu bantu. Ako kantu mvuze gato kangana gutyo yakize imyaka 7 arisha ubwatsi. Abisirayeli bavuye muri Egiputa, kuva muri Egiputa kugerekana ni ibyumweru 2 ku muntu w'umugabo azi kugenda mu butayu. Ariko bo bahagenze imyaka 40. Iyo usomye gutegeko kwa 2:18 haravuga ngo nakunyujije mu butayu mu nzira y'ibizigu ndakugerageza kugira ngo ndebe mu mutima wawe niba wakwitondera amategeko cyangwa utayitondera. Nagutungishije manu wari utazi ndakurinda. Aravuga ngo emeze umutima wawe. Afite mu butayu bari bagiye mu myaka 40 biza akantu gato kavuga ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa atungwa n'ijambo ry'Imana. Dufite abarokora Imana iha amafaranga tukabahera ukubwo. Dufite abantu bakizwa bakenye bakira erega Imana nayo Imana irakuzi. Imana irakuzi niyo mpamvu izajya iguha make make kuko iguha menshi twakubura. None se umuntu narebwa gutanga icya 10 wabonye 100,000 waguha miliyoni. Imana ikwiye kudufasha kugira ngo tubashe kunyura muri uruganda rwo gutungana tuhava amahoro. Kuko abantu benshi bivumburiye Imana, abandi bahimba indirimbo zitabaho ku Imana irobanura ku butoni igirira neza bamwe ikareka abandi. Mbese Imana yarakoze irihisha iragahoraho iza kuza nka hano. Abantu bayigeje mu rukiko rwa mbere rw'iremezo. Buri wese abafite icyo yayibaza. Imana ntitugerageza kukwitwanga.
ibigira ngo ikuze kwizera kwacu ariko no muri ibi navyo kugira ngo tubinyuremwe neza hazavemwe produit fini umuntu utunganye ukora ubushake bw'Imana dukwiye gusaba ubushake bwayo kugira ngo imbaraga zayo zidufashe amen ibigeragezo hari abantu babinyuzemwo bafata umwanzuro mubi agahita yanzura ko Imana itamukunda Imana atari inshuti yeba mukundi itari kwemera ko bimubaho ikintu kibabaje kuruta ibindi ntabwo tuzi gutandukanya ibigeragezo biva kuri Satani ibiva ku Mana n'ibiva ku miterere yacu byose tubyitirira Satani cyangwa byose tukabyitirira Imana ntabwo tuzi kubivangura igihe uri umukristo utabasha kumenya iby'Imana ahisemo kukunyuzamo kugira ngo ikuze kwizera kwawe nibiva kuri Satani nibiva ku miterere yawe uzahora ugongana n'ubushake bw'Imana Imana igukunda ntiyaguha amafaranga itaraguha ubutware bwo gutegeka amafaranga wayaramya Imana ntiyaguha icyubahiro itaraguha imbaraga zo gutegeka icyubahiro wahavuga isangira nayo Imana ntiyakuzamura utarabanje kumenya ko Imana yishira abantu hejuru nawe ngo uzazamura abandi Impamvu Imana idutinza ikatunyuza mu nzira y'ibizigu ikadutungisha amana suko itwanga ibigira ngo ikuze kwizera kwacu. Icya gatandatu dukwiye gusaba ngo Imana idushoboze gukora ico twaremewe. Hari ibibazo bitanu buri mu Kristo wese akwiye kumenya gusubiza. Ndinde naremewe iki? Impano yanjye ni iyi. Nuwehe muhamagaro mfite nihe nkwiye kubikoresha igihe utarabasha gusubiza ibi bibazo uzaba ufite ikibazo mu rugendo rw'agakiza bizakugora ukwiye kubwira Imana ngo Mana shoboza kumenya ico wandemeye ntabwo mwisi twaje kurongora nta nubwo twaje kurongorwa nta nubwo twaje kujya wapi nta nubwo twaje kujya muri Amerika ngewe koronije kwa dufite abantu birirwa babesha abantu bahanura kuri utibantu hose bahanura mugi muri Amerika bagahanura ibi reka mbabwire ikintu nemeranywa n'umutima wanjye iyo ufashe umusaraba ukawugereranya n'ibiryo ubufobeje iyo ufashe umusaraba ukawugereranya n'amafaranga ubutesheje agaciro Yesu yapfuye ngo dukire icyaha cyo kwa Adamu ibiryo n'inyongera kujya muri Amerika n'inyongera kugira amafaranga n'inyongera ikintu dufite isi dafite nagakiza n'umwuka w'Imana isi ifite ibirenze ibyo wakwifuza ariko kubera ihahamuka ry'inzara n'ibirarane by'ibibazo twanyuzemo duhora dufite dukwiye gusaba Imana kugira ngo tumenye ikitwaremye Yesu yapfuye ku myaka 33 apfavuze ngo ibyo gucungura abantu ndabirangije ushaka wese naze nta deni yarasigayemo iby'Imana yamushizemo byose yabisigiye isi ku myaka 33. Paulo asoza urugendo yaravuze ngo meze nk'ibisukwa ku gicaniro soje urugendo rwa nyamahoro wowe Imana iguhamagaye uyu munsi hari abantu nyandeba mu rusengero nkibaza nk'uyu muntu apfuye namuvuga wiki navuga ko yafashe impfubyi navuga ko yafashije abapfakazi navuga se ko ye navuga ngo iki hari abantu bagira ubuhamya bwivugira utafundikanya kuko bafite imirimo igaragaza ko basobanukiwe ico baremewe hajya wowe nakahe karimo ukorera Imana byibuze nunasoza urugendo tuzakwibukira kukwi wabuze ico waremewe icya karindwi dukwiye gusaba kugira ngo Imana idushoboze ni ukugira discipline ntushobora kuba umwigishwa wa Yesu umudisipure wa Yesu udafite discipline ye abakristo bare muri Antiokia baravuze siba bavuze ngo muturebe ngo murabona turaba kristo ngo bemeze abantu hari gihe abantu twivuga hano umuntu akavuga amazina nk'icumi kugira ngo yentimide yemeze cyangwa sakange abaraho bo barabarebye uko bitwara uko bavuga kuko bibira vuga ngo mugire ingeso nziza mu banyamahanga nubwo babavuga nabi babasebya nibabona imirimo yanyu myiza bazahimbaza data wo mu ijuru iyo ufite discipline ya Yesu ntibisaba kuvuga byinshi ntibisaba kuvuga byinshi barareba uko witwara bakavuga ngo uyu muntu ni umukristo
kuba umwigishwa iyo wemeye kuba umwigishwa wa Yesu nibwo ugira discipline ya Yesu. Mu kwigishwa nibwo utozwa discipline. Uryama saa ngapi, ubyuka saa ngapi? Ni gute ukoresha social media zawe? Ni gute ukoresha amafaranga yawe? Ni gute ubana n'inshuti zawe? Ibi bintu byose bigaragaza discipline ugira mu rugendo rw'agakiza. Bibiliya iyo uyisomye isaha imwe ku munsi, uyisoma umwa amezi atandatu. Iyo ukoresheje iminota 30 uyisoma mu mwaka umwe. Ubu ndamutse mbagerageje nkavuga ngo abantu bamaze gusoma Bibiliya bakayirangiza byibuze rimwe mu buzima bwabo. Muhumure nabwo ndi bibabaza. Nikigaragaza ko tutagira discipline mu rugendo rw'agakiza. None se ubwo wamenye ibingana gute byibuze udasoma Bibiliya? Uziko Bibiliya ivuga ngo umwuka azabibutsa ibyo nababwiye. Akenshi umwuka ntavuga ibintu bishaje, ahubwo akwibutsa ibyo wasomye. Maze imyaka 10 mu itangazamakuru, hari principe nasanzemo, reka mvugemo kamwe gusa. Content. Ubu turamutse tuvuze abanyamakuru twese tukumvikana hano ko tuvuga ko umukobwa mwiza ari umukobwa unanutse. Abakobwa bacu barara banywa amazi ashushe bakiyahuza indimu, ibifu bikabica, kuko itangazamakuru ryavuze ko umukobwa mwiza ari ufite munda zero. Iyo twumvikanye tukavuga ngo tukiye gupromotinga umukobwa munini ufite hano hepfo hanini, dukoresha imvugo y'igisabo, afite hano hejuru. Kubera iki? Nibyo itangazamakuru ryavuze. Mu magambo asobanutse, umuntu ayoborwa na content abitse hano. Niba ufite content nyinshi y'ijambo ry'Imana, isi ntizakuyobora, uzayoborwa n'ijambo ry'Imana rivuga. Niba ureba filime amasaha 28, uzayoborwa n'ibyo warebye muri filime. Ntabwo wareba pornografi ngo ureke kwikinisha, ntabwo bishoboka. Uyoborwa n'ibyuzuye na content ufite muri wowe. Dukwiye gusaba Imana tukagira discipline, tukaba ba disciple. Ijambo rivuga umukristo rigaruka muri Bibiliya inshuro 3 mu isezerano rishya. Ijambo rivuga umwigishwa rigaruka inshuro 250. Dukwiye kwemera tukaba bigishwa be. Yakubwira ngo ibintu ubivuge ntubivuge, ibintu ubikora ukabireka, ukemera kuba umwigishwa. Hanyuma umuntu amera nk'uwamwigishije. Wowe uri umwigishwa wande? Nyuma ya Mose hari Yosua, nyuma ya Eliya hari Elisa, nyuma ya Yesu hari intumwa, nyuma ya Paulo hari Timoteo, nyuma y'itorero hari intumwa, abakozi b'Imana. Wowe wigira kubihe birenge. Uri umudisipure wande? Wa Yesu, Imana ishimwe. Icyamunani, dukwiye gusaba ubushake bw'Imana bukadushoboza kumenya kugwana intambara nziza. Intambara zose si nziza. Hari intambara zitari nziza, hari intambara zitagira impamvu. Umuntu akajya kugwana intambara ikidafite impamvu. Paulo yavuze ngo nagwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizerwa. Dukwiye gusaba ubushake bw'Imana bukadufasha kugwana intambara, kandi intambara nziza. Tugwanira ibyo abizera bahawe rimwe. Iyo usomye Abefeso bice 6 ugahera ku murongo w'10 kumanuka hepfo, haravuga ngo mwambare intwaro zose nibwo muzabasha guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa wa mwanzi. Satani amanuka ava mu ijuru yamanukanye na 1/3 cy'ingabo zitazwi umubare. Ingabo zitazwi umubare ahita zipanga mu migwi 4. Kuko tugwana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ubundi buri gace kagira imbaraga zikayoboye. Buri gace kose kaba gafite umutware wako. Buri mugabane ugira imbaraga ziwuyoboye. Kuko hari ihame dukwiye kwemeranywaho, ibitagaragara nibyo biyobora ibigaragara. Satani yapanze ingabo ze mu buryo bwizewe. Mu buryo bwizewe. Niyo mpamvu ubona abakristo benshi bacika intege bakananirwa gusenga, hari n'igihe atamenya akarere arimwo n'imbaraga zikugarije. Dukwiye kumenya ko abo dukirana
atarabinyama n'amaraso n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi ahantu ho mu ijuru. Nze mbabwire gute, hari abantu benshi bazi ko Satani abikuzimu ntabwo arajyayo, azajyayo igihe bazamuboha mu gihano, ariko ubu ari mu kirere azereraho hejuru, kandi ari kumwe n'ingabo zatoranyijwe zizewe babereyeho gutangira amasengesho y'abera. Yesu yabwiye umusamariyakazi aramubwira ngo igihe kiza kandi kirasohoye, abasenga data bakwiye gusengera mu mwuka no mu kuri. Data ashaka ko abamusenga ari abameze batyo, ni ukuvuga ngo isengesho ryose risengewe mu mubiri abadayimoni bararitoragura, ntijyabanyuraho. Ariko isengesho risengewe mu mwuka rigira imbaraga, rigira umuvuduko urenze uw'isasu, rikanyura rikagera mu matwi y'Imana, bagasigara bahumbaguza batazi ikihanyuze kuko ryasengewe mu mwuka. None wowe ureba filime amasaha atatu ugasenga wambara ipantaro, umwami Yesu ndagiye ujyane nanjye, aya masengesho usibye kwirukana abadayimoni nubwo yakwirukana ipusi. Gusenga babihakanya ukumva ko ukabanza kurenga igice cyitwa umubiri, ukarenga amarangamutima, ukagera mu mwuka, ugafungura amarangamutima yawe ukabwira Imana ibiri imbere mu mutima, ugasenga ukumva ko usenze. Imana iduha abanyamasengesho, abantu basenga bubaka igicaniro. Yari yari umuntu umeze nkatwe, yarasengaga umuriro ukamanuka. Beneda, dukwiye kumenya intambara tugwara. Reka rero mbabwire, muri iyi ntambara nta mikino ibamo. Bibiliya iravuga mu iryo jambo mvuze ryo mu Befeso riravuga ngo kuko abo dukirana atari ab'inyama n'amaraso. Nkunda Bibiliya y'Ikirundi iravuga ngo kuko abo tunigana atari ab'inyama n'amaraso. Afite gukirana biroroha, gukirana ushobora gukirana nawe wandusha imbaraga nkiruka cyangwa nkakwihorera, ariko iyo byiswe kunigana swa turapfa swa turabaho. Muri iyi ntambara y'umwuka nta mikino ibamo. Satani azanwa no kwiba, kwica no kurimbura. Nutagira ubutware ngo usenge, Satani we yatumazeho urubyiruko, yamaze ingo azisenya, nta mikino agira. Ntibikireba imyaka, ntibireba gatanya imeze nabi, iravuze ubuhwa n'icyorezo. Kuko abo dukirana atari ab'inyama n'amaraso, tunigana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru, dukwiye gusaba imbaraga z'Imana zikadushoboza. Satani utaratinye Yesu ari Getsemani, akazana ingabo zose akubaka igikuta hejuru ya Yesu, Yesu agasenga imitsi igaturika, amaraso ahantu hose akaza, kugeza igihe avuga ngo Mana niba bishoboka iki gikombe kindenge. Muzi mu ijusho bakoze ngo bamwohereje ingabo ziraza zisenya cya gikuta, bamugezaho imbaraga yumva arakomeye, arahaguruka aragwana. Mwagira ngo isi uyu munsi yuzuye pornography. Muri Amerika byibuze buri munsi basohora kilipe 200 za pornography, kandi no mu Rwanda zisigaye zikino. Ahabu yagiye ku rugamba, noneho ngo umusirikare wo mu rugamba yari yiyoberanyije atambaye imyenda y'ubwami, ngo umuntu wo mu rugamba apfa kurasa ngo arasa umwami aho ibyuma bihurira, abwira uwagendesha igare ngo katisha usubize inyuma ndakomeretse. Ambwira ati ntaho nanyura, urugamba rurakomeye. Ngo bamushigikirira mu igare, akomeza kurasana, akomeza kugwana, ariho arava amaraso n'ubugingo. Bigeze nimugoroba amaraso amushiramo arapfa. Umuntu yohereza umwambi wa pornography ari muri Amerika, ukaguhinguranyiriza muri telefone yawe, amaraso akagenda ava, ntusiba kuririmba, ntusiba igaburogera, ntusiba mu rusengero, amaraso agenda ashira. Wagira ngo impamvu abantu batacuzura umwuka wera ni iyi? Ntabwo warari ureba biriya bintu ngo wuzure umwuka wera mu rusengero, ntabwo bishoboka. Ntabwo ushobora kugira ubugingo buzima ubaho ubuzima bwanduye higiriye. Abo dukirana saba inyama n'amaraso, ahantu hose biba bipopinga. Dukwiye kumenya kugwana intambara nziza, tukagwana intambara yo kwizera, tukagwanira ubugingo bwacu, ukavuga ngo ibisimba ikora ndi umwana w'Imana. Dukwiye gusaba imbaraga z'Imana zikadufasha. Icya cyenda,
dukwiye kumenya, dukwiye gusaba imbaraga z'Imana zikadufasha kubaka ubuzima bwacu ku mahame y'ubwami bw'Imana. Bibiliya yuzuye amahame, reka mvuge imwe rimwe gusa. Gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Abanyafurika iyo ahawe nibyo biba ari umugisha, gutanga kuri we n'umutwaro. Umunsi umwe narindi muri Katare, barambwira ngo iki gihugu ntikigira umukene n'umwe. Ndababwira ntabwo bibaho. Ubwo nahise nibuka abakene nasize inaha. Ndavuga ntabwo bibaho. Igihugu kitagira umukene n'umwe, baravuga ngo yego. Ndababwira mumbwize ukuri, mwabigenje mute? Baravuga ngo bo bafashe amahame meza y'ijambo ry'Imana bayashyira mu buzima bwabo. Kwera imbuto Imana ishaka. Niba hari ikintu umuntu umwe yarambwiye, twakoranaga umurimo w'Imana, arambwira ngo Ndizera nkubwire ngo abakiranutsi ni itsinda ritororoka. Gukiranirwa bigenda bisimbura gukiranuka mu bantu. Uziko kera hanjye iyo wabonaga umurokore wahita wumvaga ubonye umuntu wo kwizerwa, wasigira botiki ukagenda, ugasigira inzu ukagenda. Ariko ubuzumva abantu bavuga ngo uha gukoresha umurokore, nakoresha utariwe. Murumva itsinda ry'abakiranutsi ryororoka, bagenda bashiraho. Gukiranirwa bigenda bisimbura gukirana. Iyo wabonaga umukobwa w'umurokore uza mu rusengero, wahita ubona umuntu wo kwizerwa, warambagiza akakubera umugore. Ariko dufite n'abanywa itabi bari mu rusengero, akaza agakuramo inda nkenye agakomeza akaririmba. Nzi abasore benshi babatinganyi benshi mu rusengero, ndabaza. Tugeze igihe ibintu bisigaye byaroroshe, niba ari kubera umwuka wari atakigaragaza cyane, bigenda bitakaza imbaraga zabyo. Nyamara reka mbabwire, nyiri uyu mushinga yawushoyemo amaraso, ibyitorera bikurikiranira hafi. Wowe utegereze gato, ibihe byiza bizagaruka. Bizaza. Imana izongera kubahisha itorero ryayo, rizasubirana agaciro karyo. Umuririmbyi aririmbye ngo yewe kintu cazanye ibice muri cyo bikarisuzuguza abataririmo, ngo nyamara bera bajyo bahora bari maso babwira umwami ibyajyo ngo azarirengere. No mu byago birigora riruhugwa rwose no kuzigamaho no gutegereza amahoro y'igihe kizaza. Iby'itorero abikurikiranira hafi. Imana idushoboze kwera imbuto. Dukeneye abantu bera imbuto. Nta muntu yarakwiye gukomerekera mu rusengero. Nyamara mu rusengero hari abantu banze urusengero kubera bakomerekejwe na benese. Bakomerekejwe n'abantu baririmbana, bakorana umurimo w'Imana. Tugira abantu bavuga nabi mu rusengero, tugira abantu bitwara ukuntu gutuma abandi bahunga inzu y'Imana. Benede, Imana idushoboze kwera imbuto. Hari genya nibaza, niba utinyuka kuvugira nabi ku rusengero ahantu tumara amasaha abiri, abi wawe ntiwaba wamaze koko? Niba utinyuka kubwira nabi umuntu muririmbana, ubwo iwawe umeze ute? Imana idushoboze kwera imbuto Imana ishaka. Maze imyaka myinshi ndi umupasiteri, ariko ngiye kuba pasiteri ntabwo mbyita umurimo w'Imana cyane. Muzi ikintu nita umurimo w'Imana? Iyo hagize ikintu Imana ikora mu mutima wanjye, nkabasha gutsinda ingeso imwe, nkumva neza imbuto, ndavuga Mana ushirimwe, kuko ibi bizanyinjiza mu bwami. Hahigwa abantu bapfa bapfira mu mwami, imirimo izaza ibaherekeje. Hazabanza Ndizera mu mazina ye, Imana nimwemera, imirimo yakoze mu gipasera azayihemberwa nyuma, kandi nayo bazayinyuza mu muriro. Yesu baramubajije ngo umurimo w'Imana ni iki? Aravuga ngo umurimo w'Imana ni ukwizera uw'Imana yatumye, ari we Yesu Kristo. Umurimo w'Imana utangirira mu mutima wawe, hakaba impinduka, nico twagize icya mbere, ugahinduka, hanyuma umurimo w'Imana ugakomereza mu rugo rwawe, ugakomereza ku kazi aho umara amasaha menshi, ugakomereza no mu rusengero n'ahandi. Nizihe mbuto wera? Nizihe mbuto abantu bagusoroma bagukura bakavuga ati uyu muntu pe dukurikije uko yitwara dukwiye kujya mu rusengero hasengera? Ndabizi mu masengesho y'iminsi 21 ufite ibyifuzo byinshi byo gusengera. Nukuri umugabo uramushaka, kandi nakugarantisa uzamubona. Humura, ntabwo Imana izagira abandi neza ngo ikwibagirwe.
urashonje yego ariko nge numva ibyo biraciriritse kuko ntabwo imana izagabura abandi nawe ngo kwicisha inzara nawe izakugaburira abayobozi beza b'igihugu nta kindi kibaraza bicaye nukugira ngo tubone ibiryo bihagije ikintu dukwiye gusaba imana muri aya masengesho nica amafaranga atagura nica utahabwa n'umuntu ni ikintu kiza kivuye mu ijuru dukwiye gusaba imana ikadushoboza tukagira itandukaniro n'abandi basore ugatandukana n'abandi twunamisha amaso dusenge hari ikintu wumva imbaraga z'Imana zagushoboza kuri uyu mugoroba hari icyifuzo ukuye mu ijambo ry'Imana wumva imbaraga z'Imana zagushoboza hari ingeso wumva ushaka guhindukaho ubwira Imana ati Imana shoboza ingeso nyitsinde nangira mbangamiye irambabaje shoboza mpinduke hari umuntu wananiwe gukora imana imbaraga z'Imana zigushoboze hari umuntu se wananiwe kubabarira ngo ubuntu bw'Imana bugufashe umubabarire hari wose wananiwe gusaba imbabazi ngo imbaraga z'Imana zigufashe tugusengere niki wifuza kuri uyu mugoroba icyo kintu gihagurukane uhagarare mu mwanya wawe dufatanye gusenga data mu izina rya Yesu kuri uyu mugoroba tugukiriye bugufi ijambo ryawe riratubwiye ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga washoboje Pawulo kubwiriza Aziya n'Uburayi mu gihe gito ubutumwa bwiza bukwira isi yose atangiza ububyutse mu banyamahanga mwami natwe uyu mugoroba tugukiriye bugufi kugira ngo dushoboze ibyatunaniye udushoboze intege nke zacu zihinduke imbaraga udushoboze gutsindwa kwacu bihinduke gutsinda dushoboze tugukorere dushoboze duhagarara hakwiriye dushoboze kumenya ubushake bwawe dushoboze guhinduka no gusa nawe dushoboze mwami dushoboze dushoboze shoboze itorero shoboze aba basore shoboza aba bakobwa bacu shoboza aba mama n'aba papa shoboza abakozi bawe dushoboze iyi minsi n'imibi dushoboze tugwane intambara zikomeye dushoboze hagarana n'itorero hagarana abakwizera dushoboze iyi minsi mwami tuzayirenga amahoro turabatsinzi no kurushaho tubeheshejwe n'imbaraga zima turagushimiye kutari turarikiye ubusa muri iyi minsi 21 waduhamagaye kugira ngo udushoboze ntabwo tuzi ibihe biri imbere dushoboze ibyorezo biri gutungurana dushoboze mwami iyi minsi irakomeye dushoboze imbaraga z'abera ziri kumenagurwa dushoboze fasha umugeni fasha itorero fasha abakwizera dushoboze turagukunda dufite ibyatunaniye dushoboze dushoboze gusa nawe dushoboze kugukorera dushoboze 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 muri uyu mugi dushoboze muri iki gihe kiguzi cy'ubuzima gisaba gukora cyane tukakuburira umwanya dushoboze gusabana nawe dushoboze gukora ibyo gukiranuka dushoboze dushoboze shoboza itorero shoboza abakwiringira shoboza shoboza umugeni wawe shoboza mwami intwari irataka inyinyiri we dushoboze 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 shoboza abakwiringiye shoboza abagukorera dushoboze mwami dushoboze dushoboze Pawulo yavuze ngo nigishijwe guhaga no gusonza nzikuba muri byinshi nkaba muri bike aravuga ngo muri byose nshobozwa na Kristo umpa imbaraga natwe dushoboze mwami tubashe gukora ubushake bwawe tugaragaze twamamaza ubwami bwawe dukora ibyo ushaka mu isi bana n'itorero bana n'abakwiringiye mu izina rya Yesu amen.